Imana ishimwe cyane bene data, nongeye kandi kugaruka shaka kugira ngo tuganire amateka y'umugabo wo muri Nigeria. Umugabo wo muri Nigeria witwa Daniel Edodarin. Uyu mugabo yashatse kwigereranya na Daniyeli kugira ngo nawe aboneke ameze nka Daniyeli, agaragare nka Daniyeli. Ashaka kwemeza abantu yuko Imana ikiza abantu intare nkuko yabigenje mu gihe cya Daniyeli, ariko ntiyabikoze kugira ngo agaragaze icyubahiro cy'Imana, yabikoze kugira ngo agaragaze icyubahiro ciwe, kuko yahoraga yitaga umuhanuzi, agahora yita umukozi w'Imana kandi atari we. Ashaka kugira ngo abigaragaze, ariko nyuma yaho aza kuhasiga ubuzima, kuko ntiyabikoze kugira ngo izina ry'Imana rihimbazwe. Cyo kimwe n'uyu munsi hariho abantu bameze batyo, babwiriza ngo aribo bagaragara, bafungura amasengero aribo bagaragara, baririmba ngo aribo bagaragara, bakora imirimo y'Imana aribo bagaragara, ntibashake kugaragaza icyubahiro cy'Imana mu bantu. Ari nayo mpamvu rero ibintu byinshi usanga abantu bakora bigenda ubusa, nta musaruro bitanga. Ukabyina kuko abandi bayumbe babyina, nta musaruro bitanga. Ugasenga kuko abandi basenga, ntacyo ushaka ku Mana, nta musaruro bitanga. Ugaterana kuko abandi baterana, udafite intego yo gusabana n'Imana, nta musaruro bitanga, kuko ni wewe. Ariyo mpamvu umuririmbyi yavuze, aravuga ngo Uwiteka we ngo ntabari njyewe, ahubwo izina ryawe ari ryo rigira gute, rihabwa icyubahiro. Uyu mugabo Daniel akomoka cyangwa se n'imvukire yo muri Nigeria, n'imvukire yo muri Nigeria. Uyu mugabo yagiye ku kigo cyangwa se ahantu bororera inyamaswa, ariko cyane higanjemo intare. Kandi icyo gihe abantu benshi bari bahasuye. Agenda yambaye ikanzu y'umutuku rirerire na Bibiliya nini mu ntoki, igaragaza ndi umukozi w'Imana. Cyo kimwe abantu benshi usanga bagagiriye imisaraba, bagagiriye amashati y'abapasiteri, ariko badafite kalite y'abapasiteri. Ugasanga abantu benshi bagagiriye za Bibiliya, ariko badafite kalite y'abana b'Imana. Ariyo mpamvu y'isi ikomeje kugira ibibazo, ariyo mpamvu amatorero akomeje kugira ibibazo, ariyo mpamvu amatorero yabaye ikibuga cy'intambara n'imiryane n'imikorogano. Ibyo byose bibera hehe? Bibera mu matorero. Kubera iki? Kubera yuko abayagize benshi n'abayayoboye benshi, abo bose badafite intego yo kunezeza Imana, ahubwo bifitiye intego yo kugera ku byo bishakira n'ibyo bararikiye. Cyo kimwe n'uyu mugabo yabikoze, nawe ntiyashatse kugaragaza icyubahiro cy'Imana yakoranye na Daniyeli mu gihe cyiwe. Kandi igihe Daniyeli yubahaga Imana, ariko bashaka kubikora kugira ngo yigaragaze ari we, ahubwo ntiyashaka kugira ngo Imana rigaragara. Imana itubabarire cyane. Nuko uyu mugabo aragenda yegera abarinzi b'iyi garden. Amaze kuyegera, iyi garden yitwa ngo ni zoological garden. Aragenda arabegera, arabinginga ati nibareke yinjiremo, bemeze yuko Imana yakoranye na Daniyeli ishobora nawe gukorana nawe muri icyo gihe, nawe ikamurinda amenyo y'intare. Abarinzi bamurebye babona yuko uyu mugabo arasa n'uwasaze, kuko ibintu yavugaga ntibabyumvaga. Akomeza kubinginga, mu gihe akomeje kubinginga bakomeza kumwigizayo bamubuza, ariko uyu mugabo ntiyumva. Cyagihe abarinzi basa n'abarangayeho gato, ahita yinjira muri garden. Amaze kwinjira muri garden, atangira gusoma ya Bibiliya yiwe yicayemo. Nicyo gihe yatangiye kuvuga ijambo
ijambo yakwakoresha avuga ngo ja kwijwi rirerire nuko intare ziba ziramurabuswe. Niko n'ikinyamakuru cyariya muri Nigeria cyabyanditse kibivuga cyitwa ngo ni Old Niger kirabivuga neza, akomeza kuvuga iryo jwi rirerire ja no kugira ngo abantu bamurebe kuko yabashije kugira gute, kuko yabashije kwinjira. Amaze kwinjira za ntare zimurabutswe zaramufashe ntizamubiriye impuhwe, ziramucancamira, ziramutanyaguza, zimuhindura umuhigo, zimuhindura ijibye, zimuhindura umuhigo. Uwo munsi intare zirarya zirahaga, nako ntizanahaza umuntu umwe se n'intare ishano ryose tizahaza. Kubera iki? Kuko ntiyabikoze mu bushake bw'Imana, yabikoze mu bushake bwe no kugira ngo we yigaragaze kuko ashoboye. Abasha kugira gute? Abasha kuwasiga ubuzima. Uyu mugabo Daniel abasha kuwasiga ubuzima. Cyo kimwe no muri no minsi ya none ariko abantu bameze. Nimba umuntu yuzuye umwuka w'Imana ukamutegeka kuvuga ngo he, usanga ikanisa ryose ngo ni he, bavuze he batazi na he isobanuye iki. Umuntu yavuga ngo kira mu izina ry'Imana, wabona ko umuntu yakize mu izina ry'Imana, ukabona ngo ni wa muntu uzi, ni wa wundi uzi amateka ye, ahatuye, ababyeyi biwe, ukavuga ngo kuba nawe yarabikoze naje ngomba kubikora. Ari nayo mpamvu rero twagwije abahanuzi b'ibinyoma bashaka kwigana abandi. Tese Nyanaka Olivier ko yabikoze bigakunda, reka nanje mbikore. Nimba arafashe ibihego, reka nanje mbikore kugira ngo nanje ngire success nkiyiwe. Kandi nyamara udafite iyo mpano yo gufata ibihego. Ari riyo mpamvu rero musigaye mubona abantu benshi basigaye bagenda bitwaza amacupa, bakitwaza amase y'inka, bakitwaza ibipfuye n'ibidafite ibisobanuro kugira ngo baje kwifatira barya badakomeye mu gakiza, bavuge ngo nabo bafashe ibiheko, kugira ngo nabo bigaragaze bavuge ngo nanje. Ugasanga ari nayo mpamvu rero abahanuzi b'ibinyoma babaye benshi kugira ngo nabo bagire success, bagire success nk'iyo umukozi w'Imana yagize mu gihe yahanuraga biraba. Imana itubabarire cyane kugira ngo nabo bagaragare, ntihagaragare icubahiro cy'Imana, nabo bagaragare ngo bavuganye n'Imana. Abantu benshi bahindutse abahanuzi b'ibinyoma kugira ngo si ikindi gituma babikora, nukugira ngo nabo bagire ya success y'abana b'Imana, kandi nabo bagaragare kuko nabo hari icyo bashoboye mu murimo w'Imana, kandi bakabikora ibyo batubaha Imana. Nyuma yaho bakaza bagaseba, ugafata ikintu ukitwaza ikintu wagira ngo uragitera bakaba bakubonye ukabura sebye, ugahanura ikintu warangiza kugihanura tikibe kwa kundi wakivuze ukaba urasebye. Satani ntazi n'impembozi, ahubwo impembozi wagira gusa nugusebya abamukorera nkuko nawe ubwiwe arakiriritse. Imana itubabarire cyane. Ugasanga umuntu nimba tumwe n'Imana, Imana ikavuga ngo genda agura umurimo w'Imana, fungura urusengero ahantu kugira ngo bashe kwa gukoreshereza iby'imirimo iby'agaciro hariya. Hari abantu bari buhakirire, hari abantu hari mission nshaka kugira ngo uhakorere. Umuntu yabikora ari Imana imutumye, undi nawe ati Nyanaka uko twiganye, uko tuziranye, kuba yanze kumpa iyi service, kuba ibintu bimeze gutya, rero reka nanje mfungure urusengero. Nawe ukagenda ugafungura urusengero. Turufunguye ufite intego yo kwagura umurimo w'Imana se, cyangwa yo guhamagara abantu benshi ku Mana, cyangwa si yo kugira ngo ivuga butumwa ryaguke, ukabikora kugira ngo nawe ugaragare, nawe uje mu bapasteri, nawe bakumenye, nawe baza bakwicaza imbere. Ibyo bintu ukabikora kugira ngo nawe ugaragare, ibyo nta musaruro uzabikuramo. Ari nayo mpamvu rero amakanisa yahindutse tere, cyangwa se yahindutse ikibuga cy'amakimbirane, ikibuga cy'intambara, ikibuga cy'urwango. Iri kanisa ntirivugane n'iri, uyu mupasiteri ntavugane n'uyu, uyu mupasiteri afitanye intambara n'uyu. Kubera iki? Kubera yuko abenshi si Imana yabahamagaye, nibo bihamagaye kugira ngo nabo bibagaragare, nabo bagire ya success y'iki y'abashumba. Imana itubabarire cyane.
umuntu yakizwa undi nawe agakenera akizwa. Uyu munsi natekereza kubatizwa n'urungano rwanje rwose rugatekereza ngo rubatizwe, kandi nago nta muhamagaro rufite, rutumvise Imana, rutababajwe n'ibyo babamo, bose bagira gute bakaja kuruzi bakaja kubatizwa, ariko nyamara ntacyo bajanye mu mitima yabo, nta ntego nimwe bafite. Aba nibo baza bahinduka virus y'abakirisitu. Imana itubabarire cyane. Ugasanga abayumbe hari kundi ry'abayumbe, kuko abandi basore n'abari abayumbe, reka nanje njemo, abo tungana ba college ba kamarade n'abayumbe, rero reka nanje nje muri kundi y'abayumbe. Ukagenda nta ntego nimwe ujanye, tujanye intego yo guhindura benshi ubazane ku Mana, tujanye intego yo kugira ngo nawe wambara imbaraga z'Imana, tujanye intego yo kuganira n'Imana, ukajana gusa ukagendera mu kigare ngo kuko abandi ari abayumbe baba mu itsinda ry'abanyamasengesho, nanje ndagiye. Washikayo ugasanga wahindutse virus, ugahinduka virus, ugahinduka igisitaza mu bayumbe. Niwo usigaye ukoroganisha abayumbe, niwo usigaye ukoroganisha abasenga, niwo usigaye ubadehesha, ugahinduka ikibazo mu bayumbe. Imana itubabarire, kuko wigize umuyumbe ahubwo ntiwahamagawe n'Imana. Ugasanga umuntu yabaye kina mama nanje cyangwa se yabaye muvuga butumwa, nanje mugomba kunsengera kuvuga butumwa kuko nanje inzi bipande byinshi za Bibiliya narayisogongeye. Yewe ugahinduka umuntu uzi ibintu byinshi ariko nta bumenyi na bukeya ufitiye Imana, nta na rukundo rutoya ufitiye Imana, bigatuma bagusengera kwaba umuvuga butumwa. Wenda ubaye muvuga butumwa international, wenda ubaye muvuga butumwa mu nsengero nyinshi zitandukanye, ariko ntacyuzi. Ni nka kurya ko kuba docteur, ukaba docteur utazi kuvura n'umutwe. Imana itubabarire cyane. Abakora ibitangaza mu izina ry'Imana nabubaha Imana bakita ku izina rye, nabagendana n'Imana, nabafitanye usabane n'Imana. Abo nibo babwiriza bagakora ku mitima y'abantu. Nawe wewe nguzi byinshi, uri docteur muri Bibiliya, uzi Bibiliya, wagiye kwiga Bibiliya, waraminuje, ariko utovura n'umutima numwe w'umuntu uyu umwe, kuko gusa wabifashe mu mutwe, waramemorije, bakagendera kuri icyo bakagusengera ukaba umuvuga butumwa, ariko muri wewe nta Mana ukunda. Muri wewe uvyo gusa urabikora gusa ngo nawe uzugaragara imbere, nawe ubwirize, nawe bagutumire, usonesha amakostime, uhindure ibitaramo byose bitahe, nyamara Imana ubwayo utayikunda, kugira ngo nawe ugire gute ugaragaye. Ugasanga umuntu asigaye aje guterana iminsi yose burakeye, nguwo ariyo, ndi dimanche ariyo, nawe agomba guterana ntiyosiba n'umukirisitu, nyamara tafite karaktere nimwe ya Kristo, tafite urukundo na rukeya rwa Kristo. Mu matorero ntasiba, mu mahuduma ntasiba, mu bitaramo bya nijoro ntasiba, mu bitaramo byo ku magroupe ya WhatsApp ntasiba, ariko ibyo byose bitomubuza gukora icyaha. Rero aba bene aba bantu, bene aba bapasteri, bene aba bakirisitu, bene aba abayumbe baje gutarama, bagasirimba ibyuya bikabarenga, bagahanura ibinyoma, bagafata ibiheko bitariho, ubu bwaba ari bo biheko babyitwaje, barangiza bene abantu bazabareka guhemukira Imana. Bene aba babaye ba virus muri communauté y'abana b'Imana. Virus. Umupasteri akagirana ibibazo n'abapasteri, akagirana ibibazo n'abakirisitu, umukirisitu akagirana ibibazo n'abapasteri, akagirana ibibazo n'abakirisitu ndetse n'abapagani, ndetse ugasanga ko barakora ibyo abapagani ubwabo batoba bagikora, bagakora ibyo abapagani ubwabo batoba bagikora. Kugira ibyo byose babikoreshwa n'iki? Babikoreshwa kugira ngo nabo bagaragare n'ukuri, naje ndi umwana w'Imana, naje ndaterana, naje nemera Imana, naje ngira umugore umwe nyamara tunza abagore 4,000, naje ngira umugabo umwe nyamara tunza abagabo 7,000, nawe ubwiwe atobasha kubara, yarangiza ngo ndi umukirisitu. Ngako akaga kagwiririye amatorero, ngako akaga kagwiriye amatorero. Amatorero akagwiza abakirisitu batubaha Imana, badafite ishaka ry'Imana, ahubwo bagiye mu matorero kugira ngo nabo bihishemo, bagaragara ko ari abana b'Imana nyamara atari abana b'Imana. Ugasanga nabo bagiye basanga nabo ubwabo tibafite n'uwo mwuka wo kubarondora ngo babigishe, babashe kubagarura ku Mana. Nabo ubwabo niba abandi bagiye gusa bitwaye.
naje fungura urusengero, naje ngaragare, naje ngire power, naje ntawumvugiramo, naje ntawuntegeka, singishatse gutegekwa, naje ndashaka ntegeke, singishatse kuba mu rusengero gundi, naje ndashaka ngire urusengero rwanje. None ugahura n'aba bakirisitu baje muri rwagwigo. None se impumyi irandata izindi impumyi izazigezahe? Bose umwishu uzabiki? Uzaba kugwa mu rwobo, mukazimira buherehere. Ngako akaga kabaye mu matorero, abapagani bose mu matorero, abayoboye amatorero abapagani, abasenga abapagani, abayumba abapagani. Ngako akaga kabaye kuko barushije ubwinshi abafite inzira zigana Siyoni, abapasteri badakwiye barushije ubwinshi, abapasteri baharanira kubona Imana, abakristo barushije ubwinshi, abakristo baharanira Imana. Ari nayo mpamvu amatorero yatakaje akaranga, ndetse n'abapagani batakicifuza kuyajamo, kubera yuko babona yuko n'abayarimo nabo ndetse bari inyuma yabo yuko ibo bameze. Imana itubabarire bene data, tureke kwigana, ahubwo twigane ibyiza kugira ngo duhinduke beza. Twigane abana b'Imana kugira ngo natwe duhinduke abana b'Imana. Twigane abapasteri beza kugira ngo natwe tuba abapasteri beza. Twigane abasenzi beza kugira ngo natwe tuba abasenzi beza, kandi tugaragaza Imana mu bantu. Kitubikore kugira ngo twebwe tugaragare, kuko ibyo tuzokora byose kugira ngo twebwe tugaragare, ibyo byose bizoshira vuba, nta n'umusaruro bizagira, kandi ibyo byose tuzobipfana. Ariko ibi kizatugirira umumaro gusa ni kimwe, ni ukugaragaza Kristo muri twebwe, ni ugushaka icyo Kristo ashaka muri twebwe, icyo kikaba muri twe, nibwo bizatugirira umumaro tukabasha kubaho. Rero bene data, ijambo ry'Imana ribafashe kandi bagire neza. Amen. Dukore byose dushaka kugaragaza Imana.